God bless you. Ntabwo twari duherutse, hari ibintu twari tumaze iminsi dutegura. Babashakiye uburyo ki tugomba kubigisha uburyo bwo gutunganya umuziki hano kuri Emringo TV. Ukasa kandi subscribe, kandi like and comment. Zamuke gato ku nzogera ukandeho kugira ngo ibyo dutegura byose uzajya ubibona, bizajye bikugeraho mu buryo bworoshye. Somo kurindi, hanyuma tuze kumenya n'uburyo umuziki ugomba kuba wategurwa muri studio. Iyi ni studio Nexus Record. Birashoboka rero ko waba ufite inyota yo gukora production, ushobora kubyiga bitakugoye, uzajya unyura hano kuri Emringo TV ubashe kubona amasomo. Ushobora kubyiga biro official, turakontaktana ukazaza umuntu akakwigisha, kuko ibi ngibi twarabisanze mu isi, tuzabisiga. Aha, ubwo rero tugiye gutangira. Ngiye muri kumwe ni Ringo Pro. Tugiye gutangira tureba uburyo ki ufungura programme. Programme ya Logic Pro, ifite Logic Pro 9, Logic Pro 10 n'ibice bikuzamura, tukagira n'ama soft ya production, ya video production. Tugiye kurebera aha ngaha rero isomo rya audio production, uburyo umuntu afungura programme agakora setting, then akaba ya tangira gucura beat. You are welcome. Reka cameraman adufashe kugenda abereka neza uburyo imashini, uburyo imashini winjira muri program. Hanyuma aka kantu kaba kari kugenda bakita ni mouse umuntu aba ari gukoresha kugira ngo abashe kugera aho ashaka. Noneho turamanuka ahangaha kuri Logic Pro. Turamanuka hano kuri Logic Pro. Aha. Turamanuka hano kuri Logic Pro. Turakirikaho. Ubona ko ari Logic. Noneho tuzamuke. Fungura. Fungura. Proje nshya. Fungura proje nshya. Ukaza hano kuri new, kwimanutse ku open na open recent, uba ugiye kureba amaproje uba umazemo iminsi ukora utunganya, ukaba ariyo waba ushaka kujya gukoramo. Zose indirimbo tuba twarakoze, indirimbo mba narakoze z'abakiriya, Afrobeat n'ibindi. Noneho njye ndashaka kubereka uburyo wakora style nshya. Ukirika kuri akirika hariya kuri new project, ukaza hano kuri empty project, akirikaho bahita baguha tracker, new tracker, multi timbre type. Ahangaha kuri audio ugiye kurikodinga urabireka, kubera ko igihe cyo kurikodinga cyo kitaragera. Ukaza hano kuri soft instrument. Hano number miriti ni ukuvuga ngo ubusha gukora traka nyinshi zo kuba wacura ugacuriramo. Ahangaha ushobora guhita wandikamo gatanu, umubare wa gatanu, ushobora guhita wandikamo umubare wa gatanu, hanyuma cyangwa se ukandikamo cyangwa se ukasiba gatanu shyiramo kabiri uko ubishaka, cyangwa ugashyiramo rimwe. Ni rimwe zero ntabwo yajyamo. Hanyuma ukamanuka hepfo kuri create, ukemeza, bahita bakuzanira instrument. Ahangaha ni amainstrument bari kuvuga. Noneho uhita ufata keyboard, piano, ntabwo muri kuyibona.
piano gutya deja uba uba uri gushaka instrument waza kuza gukoresha Anyway, piano her. Kaba wayivamo ngo wayikizemo iba yahageze kare, kongera ukaza hano ukaza gushaka izindi tujye nko muri drums, tujye muri acoustic drum kits, dushake boîte de rythme twakwifashisha. Hanyuma tubereke uko production uyikora mu buryo bworoshye. Hanyuma iyo ugeze aha ngaha urabanza ugakora icyo bita ugafungura metronome. Metronome urabanza ugafungura ubona ko kariya gakoni niyo marika arimo kugenda, kaba gategereje ko ugira ibyo ugaha. Urabanza ukaza aha ngaha hasi ukamanuka. Click on an metronome ufunguye bituyumva iyo kanze hano kuri enter aha numva ko itangiye kuvuga niko kaguha rhythm ufite kongera tempo n'umuvuduko wa w'injyana ushaka gukora kongera cyangwa kagabanya dushyire nko muri mu ijana twumve ko tempo irimo kuvuga waba ushaka gukora nka rap cyangwa hip hop wamanuka gatoya ukongera ukumva tempo urona iri kuri 95 rero turebe uburyo ki utangira gukora beat zose ni ingoma Wenda numva ko tangiye gukora beat nakangara iri yagezemo kare nasa turi kuyikora hano warangiza ukaba wagabanya volume yayo ukiya hano muri ugahitushyiramo na Guys. Thank you.
Sigari yagezemo. Shiramo n'udufagisiyo. Na parikisiyo zagiyemo gereza ushyiraho bitewe no kubyifuza noneho ukaza gukora saving biterwa nawe uba uri muri saving proje yawe ukaza ahangaha ukayita izina bonzi doritime ukayita wenda hip hop umujinya indirimbo yenda tuyise umujinya ukaza gukora icyo bita multiplication kugira biti igenda iba ndende ubona ko imaze kuba ndende ugatangira kuyicurangira rero shiramo yo sevinga Bye.
ushobora kujya usevinga kugira ngo umuriro nubura utaza gutangira bundi bushya bikagucanga. Thank you.
ubwo beat twarekera aho ngaho. Ubwo beat ibigizwe n'ibintu byinshi urabona nk'aha ngaha. Hasigaye icyiciro cyo kuyitunganya neza, hakaba hasigaye icyiciro cyo kuba umuntu ya recordinga, ko nyuma yo gukora beat kiba gisigayeho ni ugukora recording. Aha abahanzi, amakorali, abayiga umuziki, abaproducer, kugirana inama ni hano kuri Mlingo TV ku bijyanye n'umuziki wose. Tumaze iminsi twiga gucuranga piano, twiga gucuranga amagitari, twashyizemo na drum ho gatoya. Hanyuma rero ubu ni ukugira ngo mubone ko ibintu byose bishoboka, twabigisha umuziki, tukabigisha n'uburyo bawutegura, ukiga se umuziki wakumarira iki, wagufasha iki, umuziki se wagutunga. Ibi byose ni byagufasha kuba umuziki wawe watera imbere. Murakoze naho ubutaha nakagaruka. Chao chao. Niwibagirwe gukora subscribe, share and comment. Ugira ngo amasomo yandi agomba gukurikiraho ujye umenya ko uyakurikirana mu buryo bworoshye. Murakoze cyane.